kuntu uyobowe n'ukuntu utabuwe n'ukuvuga ngo abantu batanga ibitekerezo gusa ku cyavuzwe kati bisaba yuko mushikano utegurwa neza ubere umushikano nyinde abantu bashikirane nyine baganire biye kuba nkaho hari za turi mu ishuri muraho waburi kubaka cyangwa se gusanuka bukeneye ibikoresho byo kurangiza inzu yawe mu mucyo utangaje Credo Ceramics nicyo gisubizo cyawe. Credo Ceramics bafite amakaro meza y'ubwoko bwose utasanga ahandi harimo n'ayamamaye ku isi hose ya Sage Ceramics. Tubafite n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi birimo amarangi meza ndetse n'imashini ziyavanga mu mabara yose wakwifuza. Tubafite Professor Langate, dushe na tuwarete byose byiza cyane. Dusanga imbere ya gare ya Remera unyuze mu muhanda uri munsi ya station kunyubako ya Ikaro Plaza. Waduhamagara kandi kuri 078 82 50 46. Ikirenze kuri byo turanabatwaza. Reka mbasuhuze abakunzi b'umuryango TV nkuko mubibona imbere yanyu twakiriye Dr. Frank Habineza umukuru w'ishyaka rya Green Party. Dr. turabakiriye. Murakoze cyane. Twari tubakumbuye ku muryango kariho nanone. Murakoze cyane twakumbuye. Kandi tubifuje umwaka mushya muhire. Murakoze cyane nabo yenda barawubifurije. Mumaze iminsi muzenguruka muri byinshi munagenda ariko se noneho ubuzima bw'ishyaka aka kanya ni iki muri gutangaza tunagendanye no kubyabaye uyu munsi mu magambo makeya ni iki cyari kigendereho tuvuga ko ubuzima bw'ishyaka buhagaze neza ishyaka ryacu rimaze gukura rwose kuko twamaze gushaka inzego z'ishyaka zose mu gihugu inzego z'urubyiruko kuva mu karere kugera mu gihugu zagiyeho z'abagore kuva ku rwego rw'akarere mu gihugu zagiyeho z'ishyaka zisanzwe kuva ku ishyaka ryacu ubu turabona ko dufite inzego eshatu cyangwa dufite abana batatu bose bakuze kugeza ku rwego rw'igihugu bishimishije cyane kandi tukaba uyu munsi nk'uko mwabibonye twatangiye procedure yindi twavuye mu by'inzego twagiye mu byo kutoza manifesto dushyiramo ibitekerezo bindi cyangwa abashaka bo mu mujyi wa Kigali bari baje gukora kunoza manifesto y'ishyaka ariko no gutora abakandida bazahagara ishyaka mu matora y'abadepite azaba uyu mwaka kandi dusoje inama dutoye abakandida bahagarariye akarere ka Gasabo umugore n'umugabo aka Kicukiro umugore n'umugabo n'akanyarugenge umugore n'umugabo si ukuvuga ko icyatuzanye hano uyu munsi cyabaye twazitsinze ntabwo nibwirwe mbijyamo cyane nanjye nakurikiye nanziyuruziriza u Rwanda twari mu mushyikirano ku nshuro ya 19 nyuma yo kuva ku nshuro ya 18 dukora umushyikirano ni umushyikirano mwari mwitabiriye yego ariko se mu kwitabira mwawakiriye mute navuga yuko umushyikirano ubundi ni urwego rushyizeho n'itegeko nshinga kiba ari ikintu kiza gishobora guhuza abanyarwanda na perezida wa repubulika ariko ntabwo turagira turishimira cyane ukuntu umushyikirano utegurwa kuko rero twumvaga ko mu rwego rw'imitegurire yawo hari ibindi bizanoze ariko tuzibonera bagezeho kurushaho kuko iyo ubonye ukuntu ibitekerezo bitangwa n'iki n'umusaruro uvamo usanga mu by'ukuri haza nk'aho ubona ko ari abayobozi bakuru baza kuganiriza abantu bitabiriye umushyikirano bafite za biteganyo bateguye noneho abantu bakaba ari we bagomba gutangaho igitekerezo si ugasanga ikintu kitari mu byo bateguye bigoye kugira ngo niba bavuze ikiganiro cy'urubyiruko bivuga ngo urazitanga ibitekerezo bijyanye n'urubyiruko ntabwo uri buzane bijyanye n'abagore murizi uri kumva ngira ngo icyo mvuga so imitegurire yayo igitekerezo cy'umushyikirano ni cyiza ariko imitegurire yayo ni ukubamo tuzasesengura neza tubone tubagezeho ukuntu yagomba gukorwa mu magambo make hari inzira mwa mubona byo mwa bati iyo baza gukomoza kuri iki n'iki byiza twari kunyura ni byinshi bigomba gukomozwaho kuko tuba twumva yuko ubuzima bw'igihugu burebwa n'ibintu byinshi cyane ariko kubera ko nta nubwo tutishwa n'inama ntituba n'umuba bitegura twagumye no kubona umuntu babitegura natwe tukagira uruhare no mu kubitegura tukabafasha no kuba twatanga ibitekerezo byacu so ndumva ubu katubisabire ko bazadutumira mu bategura inama y'umushyaka tuzabafasha gutanga ibitekerezo byacu neza ngenda wari ubikomojeho ariko se usibye kubabona gutya ku mateleviziyo ku makamera namwe mwitabiriye ubundi usibye gutumirwa gusa umushyikirano muwibonamo ubundi se nkuroho niba ushaka ko kivuga kagivuge imishyikirano ibiri yose iherutse turese uyu turimo n'undi ariko mu yindi nasabaga ijambo nkazamura ukuboko inshuro nk'eshanu bakanyura ijambo noneho nyuma yaho umwe mu bayoboye aza kumbwira ngo reka wowe ngo ntabwo nta jambo uhawe hano gufite aho uvugira muzajya uvugira aho uvugira ntabwo ugomba kuvugira no mu mushyikirano si byarambabaje cyane kuko mba natumiwe mu mushyikirano na perezida wa repubulika bakambwira ngo ntabwo ufite uburenganzira bwo kuvugira mu mushyikirano so ntubwo ibyo byose biri mu bintu biturakaza rwose ukavuga se kuki mba natumiwe nkaba ntahemerewe kuvuga noneho ugasanga mu by'ukuri hari abantu baba bicaye hariya twe tuba tukeye inyuma ya perezida wa repubulika abantu bicaye inyuma ya perezida wa repubulika
cyamwishye kibano we cyaha hasa tari bice hejo usanga iyo bamanise kuboko bigoye cyane kugira ngo abone ijambo ariko nje barabimbuye ngo ntabwo ngufite aho mvugira sino mvugira mushimwe bavuga kubera iki se mwantumiye niho nagomba kuvuga se nje mwavuze peza papi karabizi uko nje ntakoma kuvugira hano muri umushikirano ngo uvugira mu nteko zavugira mu nteko se urumva ko mu byukuri ukuntu biteguye n'ukuntu byobowe bigomba kuvugururwa ari kizere ko bizakemuka byo zo kuri cyo niba dushira mbona tugomba kudushira muri tutufashe mu kwitegura bigende neza ndeka ndukomoze kuri politiki ya karere gakeya yo wumvise nk'umukuru w'igihugu nkuko natwe twabyumvise muri Republika ya Demokarasiya ya Kongo akoresha amagambo yo gutukana docteur nayo nk'umuntu uri kwitegura kuzahatana ku mwanya wa president ijambo nk'iryo waryacyo biragayitse cyane biragayitse kuba umuyobozi w'igihugu atuka umuyobozi mugenzi we mu kindi gihugu ni ibintu bibi cyane twamagana ndese tukumva yuko ariko natwe mu banyarwanda tukirinda ingeso nk'izo niba badutse natwe ntitugomba gusubiza ikibi ku kibi natwe ari abanyarwanda numvise nabo batuka abandi bayobozi b'ibihugu nabo bagomba kubicikaho urabyumva kuko tukomeza gushyiza uwo mucyo mubi niba badutse natwe tukane nabo ari byo ariko nashimiye Perezida Kagame ko yavuze ngo ntabwo ari bujye mu bintu byo gusubizanya ibyuma amagambo bumva aho yabaye muhanga cyane kurusha abandi kuko we yanze gusubiza mu biyo mu bitutsi ariko tukavuga ko icyiza n'ubundi mu byo kuri niba barakaranye bazaje bashaka uburyo baganira n'ubundi bafite ukuru bashobora kuganira niba barashoboye kuganira hagati yabo bafite n'ababafasha hari abahuza bahari dufite umuhuza wa Angola n'ibindi washizeho n'inzego zemewe n'amategeko abahuze baganire bose baturinde ibyo bintu byo gutukana n'ibintu by'intambara no gukangakanga n'intambara rwose ntabwo abanyarwanda ariko nabo abanyarwanda gusa n'abantu bose batuye mu karere k'ibiyagagari dushaka intambara turashaka amahoro kandi dushaka amahoro arambye intambara twarazibonye twarazihaze dukeneye amahoro arambye dukeneye kwikura mu bukene dukeneye guteza imbere demokarasi dukeneye kubona ibyo kurya n'ibyo kunywa dukeneye gucuruzanya ibyo nibyo dukeneye nta muntu ukeneye intambara so niba hari ibibazo bitera intambara bashaka izo bita root cause z'izo ntambara bazikemure n'ikindi nari navuze nuko nibiganiro baganira nibizaje birangira mu biganiro ibyo bumvikanyeho bakabisinya bazaje babishira mu bikorwa bazaje bumvikana ibintu bagaruke bangiye babihindure kandi bamaze kubyumvikanaho icyo rwose turagisaba kizashiremo imbaraga tunasoza iyo mushyikirano twumvisemo speech y'umukuru w'igihugu ndetse n'abandi bagiye batanga ibitekerezo hari abawunenga kuba uri politique cyane kurenza gukemuriramo ibibazo ubundi bifite igihugu abo bashyize ibyo byose nakubwiraga nanyu naguye ati ukuntu uyobowe n'ukuntu uteguwe n'ukuvuga ngo abantu batanga ibitekerezo gusa ku cyavuzwe ntabwo ushobora kuzana ikintu kitavuze ngo ugishyize arimo hariya mu mushyano ngo gikunde so nuvuga nk'aho biba biri nka mekanike nuvuga ngo ntabwo bifite ukuntu bigomba kugenda sinzi hari n'abantu bambwiye ngo n'abavuga ngo bagomba kuba bazwi simbizi niba ari ibyo nabyo nabyo byaba atari byo nuvuga ngo umuntu wese watumiwe niba batanze ijambo yego ntabwo abantu bose bavuga ngo bikunde birumvikana ariko noneho biri kandi ibitekerezo bindi biba byakurikije ibyaganirwaho ngira ngo wabonye igihe twaturi hano twatanze ijambo ku ngingo za manifesto ariko tugenda tuvuga ati hari undi muntu ufite igitekerezo kindi gitandukanye kubyo twavuzeho ati sinzi niba ibyo bintu wabyumvise niyo baba batanze iyo order simba nshaka ko hagiraho kubaho igitekerezo gifungira navuga ati twavuze iby'uburezi tuvuze iby'umutekano tuvuze iby'ubuhinzi hari undi ufite ikindi kintu gitandukanye n'ibyo twavuze agishyireho iyo space yagumye kubaho kugira ngo abantu bisanzure si ibyo byose kati bisaba yuko umushyikirano utegurwa neza ubere umushyikirano nyine abantu bashyikirane nyine baganire biye kuba nkaho hari za turi mu ishuri ndabonye nkaho tuba turi mu ishuri hari umwarimu ari hariya tubwira ibyo ari bugire akaza mu banyeshuri imwe ari cyo mubaza kubyo nabo bigishije yego oya mukamubaza akabasubiza mukagenda urumva ubwo iyo mechanism cyangwa iyo strictly izahinduka bizagenda neza kurushaho tumara impungenge za nyuma niba ibyo bishobora gukorwa ku kintu nk'umushyikirano bigakunda urubuga rwo kwiyamamaza nk'umuntu uzitabira amatora ubwo nta kabazo kariho turizera ko nabyo bizagenda neza acyari kare kandi twatangiye kare gukora ni kare twatangiye kare turizera yuko no mu matora bizagenda neza kurushaho ndetse turasaba nuko za debates zabaho mu matora murabizi ko mu bindi bihugu haba ibintu bita presidential debates abadepite bakora za debates itangazamakuru mukabona abantu babakurikira abantu bagatanga ibitekerezo ibi n'uyu mucyo namwe nta mpamvu yo kutawukura ahandi tukawukura kuko ni umucyo mwiza nta kintu gushye rwose bizaba ibiganiro byose ariko abantu batanga ibitekerezo ku bibazo bya politiki kuri politiki ndavuga kuri policy issues abantu baza gutukana murabizi ko ubushize hari abantu baje gutukana abantu ka bamindura inyamaswa abamisingaji abanyisingaji abanyise ibiki byose ibyo bintu bose ntibizongere kubaho mu Rwanda abantu baganire kuri politiki niba twavuze ku buhinzi twataka ku buhinzi niba twavuze ku burezi twataka kuri icyo twavuze ku burezi aho kugira ngo twataka umuntu personnel ibyo bintu byo kudehumanizinga kwindura umuntu igikoko nibyo byateje na genocide murabyumva kuko abantu badehumanizinga abantu babakura mu muntu bahindura ibikoko so tugomba kubyirinda kandi ndizera ko inzego zacu zirahari n'amategeko none ubu yabayeho
umutere bushize arize kuzatsarajyaho zari buzagiyeho n'izindi zagiyeho nyinshi cyane bizera ko ubuntu abantu twese tuzubahiza amategeko kandi tumenye yuko ibyo dukora n'ukubaka igihugu cyacu n'ukubaka umusingi wa demokarasi uko ugenda ukura niko igihugu kiba kiza kurushaho honorable reka tugushimire ku muryango ndagira bashimiye cyane kwizeye ko n'ubutani tugutumira uzubahiriza ubutumwa bwose zahamari na kibazo rwose murakoze cyane murakoze cyane Muraho waba uri kubaka cyangwa se gusanuka ubukeneye ibikoresho byo kurangiza inzu yawe mu mucyo utangaje Credo Ceramics nicyo gisubizo cyawe Credo Ceramics bafitiye amakaro meza y'ubwoko bwose utasanga ahandi harimo na yamamaye ku isi hose ya Sagi Ceramics tubafitiye n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi birimo amarangi meza ndetse n'imashini ziyavanga mu mabara yose wakwifuza tubafitiye Professor Langate dushe na tuwarete byose byiza cyane dusanga imbere ya gare ya Remera unyuze mu muhanda uri munsi ya station ku nyubako ya Icaro Plaza Waduhamagara kandi kuri 078-82-50-46. Ikirenze kuri byo turanabatwaza. Umva nta kiza nabonye aho gusangira n'abagusanga agasembuye, kamwe kuje cyangwa kandi gacurika icyaka. Mu misango rero abasangwa n'abashyitsi basanganize jini ya Moab, vodka ya Moab, Moab Mirano y'inaji itera imbaraga ikaba nziza cyane kuko ivanze na vodka. Ubahe na sangria frisante bazataha bashize inyota kandi bakuvuga imyato. Ntibihabwa ariko bari munsi y'imyaka 18 kandi si byiza ku bagore batwite. Ibi binyobwa byuje uburyohe n'ubuziranenge bikomoka mu bihugu by'Uburayi nyarubuga mu kwenga agasembuye tukabigezweho na New Hope ari nayo ituzanira n'izindi produits zatunyuze za Moab. Byose murabisanga mu mujyi wa Kigali rwagati muri Tedemir imbere yo kwanda amage no mu yandi maduka hirya no hino mu Rwanda. Telefone ni 07-78-31-74-22. Urambe muri sport itazibagirana mugezweho n'umuryango mugari w'abakinnyi b'imikino y'amahirwe mu Rwanda. Ba umwe muri bo 40bet tsindira amamiliyoni akakanya. Ndabizi neza wishimiye kuba urangije undi mwaka ukiri muzima. Hari ababarirwa mu bihumbi batawurangije, abandi baryamye mu bitaro. Hari nabo usize bafite ubumuga kubera impanuka zo mu muhanda. Nyamara kugenda mu modoka zifite amapine meza byari kubarokora. Mu Rwanda nta ubona amapine meza atanyuze muri tire zone. Muri izi mpera z'umwaka dufite promotion y'iminsi mikuru. Ugura amapine 4 ku mafaranga wagombaga kwishyura ugakurirwaho ibihumbi 20. Ushaka kurangura ingano ushaka yose turayiguha. Na amapine ya original dukura mu Burayi, muri Amerika, muri Canada no mu Buyapani. Dukorera Remera mu Giporoso iruhande rwa station SP muri etage yahozemo Banque Populaire. Duhamagare cyangwa utwandikire kuri 07-78-90-60-20 cyangwa 07-78-32-43-44. Muri Tire Zone ntabwo ari twe twubaka imihanda, gusa amapine yacu ayigendaho niyarokora ubuzima bw'abantu. Niba uri mu mujyi wa Huye ntugire ikibazo cy'icumbi kuko Happiness Tower Hotel yaragikemuye. Bagufitiye amacumbi arimo ibyumba byose kungana wifuza, sauna, massage utasanga kandi muri uyu mujyi, bar na restaurant bigezweho, icyumba cy'inama n'ibindi. Akarusho nuko niba uri mu itsinda rinini bitagusaba kurara hirya no hino kuko Happiness Tower Hotel ihagije ku macumbi. Happiness Tower Hotel iherereye mu mujyi wa Huye ahazwi nko kwitaba, ukatira imbere ya mize cyangwa ukamanukira kuri ngeno ba wahageze. Hamagara kuri nimero 07-78-80-89-99 cyangwa 07-81-56-44. Ubabwire kuvuye ku muryango TV baguhe na discount.